Hello my people, how are you doing? Nizere ko mumeze neza cyane, nanjye meze bombo, ndashima Imana. Hanyuma mbahaye ikaze kuri media umurerwa acano, nizere ko ibintu ari amahoro. Nibyo tubifuriza gukomeza kugubwa neza, turabifuriza kugira imigisha y'ibiryo n'ibumoso, turabifuriza kugira ibyiza byose mwifuza. Mu by'ukuri Uwiteka abahire abane namwe muri ibyo byose mwifuza kandi abahe kubigiraho. Hanyuma rero mbahaye ikaze kuri icano yacu, abanje kugira ngo tuganire ako by'umwihariko uyu munsi nje kuganira n'abagore n'abakobwa ku bijyanye no kwita ku ruhu rwacu rwo mu maso. Abantu benshi bakunze kubona umuntu usa neza bakibaza bati uriya muntu akasa kuriya yisiga iki, bigenda bite? Mugabo mushobora gutekereza ko anisiga amavuta y'amafaranga menshi cyangwa se amavuta y'amafaranga ahenze kugira ngo ase neza. Nibyo koko hari uwisiga amavuta meza ahenze akamugira neza, ariko hari n'abayisiga bikanga agakomeza kuguma kwa kundi, ndetse ahubwo agakomeza akarushaho gusa nabi. Reka mbyite uko nguko, hari umuntu ugura amavuta ahenze pe, amavuta yo mu bwoko bitandukanye, abagore n'abakobwa tuyaziranyeho, tuzi uburyo abahenzemo, tuzi ayo bita ngo na ya mbere, ngo na kabiri. Handi ushobora kumva kubona umuntu batuvuga ati uriya muntu yisiga amavuta ya naya, kandi wenda siyo yisiga, just kuba asa neza, kubona ko asa neza ukibwira ko yisiga ya mavuta utekereza ko yisiga. Kandi mu by'ukuri hari ibintu byinshi ushobora kuba wakora ukaba wakomeza kugira uruhu rwiza ruzira iminkanyari, ruzira utu dark spot ndetse n'ibindi bitandukanye. Mu by'ukuri utisize ayo mavuta meza cyangwa se ayo mavuta ahenze, ushobora no kwisiga amavuta y'ibihumbi 2 rwose akaba ashobora kujyana n'uruhu rwawe neza cyane bitewe n'ibindi bintu uba ukora ku ruhande. Niyo mpamvu rero ndahangaha kugira ngo mbabwire ibintu 5 ushobora kuba wakora mu buzima bwawe ukagira uruhu rwiza. Umugore, umukobwa waba uzi ko yambajije amavuta nisiga nkayamubwira, mu by'ukuri ayo namubwiye niyo nisiga, kandi nta kindi kintu nshyiramo uretse glycerine yonyine niyo nshyiramo, nta kindi kintu nshyiramo. Ahubwo njye kubabwira rero icyo wakora kugira ngo ugire uruhu rwiza. Mu by'ukuri uruhu bararurya, ntabwo barusiga. Nubwo bwose kururya no kurusiga byose bijyana, ntabwo warya neza utisize of course, ariko ushobora kwisiga neza ukisiga amavuta meza ahenze. Nubwo abantu tuzi ngo ibintu ngo bihenze ngo nibyo byadanje, ariko no, nta hantu bihurira. Buriya hari abantu bisiga amavuta y'amafaranga makeya rwose basa neza kandi banyuzwe, ariko niba wisize nayo ya menshi akakugendera neza ni byiza. Gusa menya ngo uramutse uriye neza mu by'ukuri wasa neza kurushaho. Impamvu mvuga ko rero uruhu barurya batarusiga, ariko nkavuga ko ibyo bintu uko ari bibiri bigomba kujyana. Ni ukuvuga ngo nari ndabwiye ko ngiye kubabwira ibintu 5 byagufasha kuba uruhu rwawe rwasa neza. Ikintu cya mbere ushobora gukora, ikintu cya mbere duhereye ku kurya, aho navuze ngo uruhu bararurya ntibarusiga, duhereye ku kurya ni ukurya indyo yuzuye rwose birumvikana, ariko cyane cyane ibijyanye n'imboga n'imbuto. Kurya imboga n'imbuto birafasha cyane ku bijyanye no gutuma uruhu rwawe rusa neza. Imboga urya ni izihe rero? Ni zimwe za mboga rwatsi, zimwe twita dodo cyangwa se imbogeri, biterwa n'uko muzita iwanyu no mu gace wavukiyemo cyangwa se n'aho wavukiye, biterwa n'uko muzita, ariko ni imboga rwatsi. Hanyuma za dodo nizo bita epinari. Izo mboga uko ari ebyiri cyangwa se ubwo bwoko uko ari bubiri, ni imboga nziza cyane ku bijyanye n'uruhu rwo mu maso, kubera ko bituma ugira uruhu rusa rwumutse. Kumuka, nimvuga kumuka ntimwumve gukomera, kumuka, kugira uruhu ubona ko rwumutse, ubona ko umeze neza cyane. Noneho imbuto zo uba ukwiriye kurya inanasi, ukarya na pome. Izo mbuto uko ari ebyiri, murumva ko ntabwo ari imbuto zose muri rusange. Njye ndimo kugenda mbabwira ibintu bike kandi bishobora kuba byabafasha. Uko umuntu ashobora kuvuga ati se imbuto se nazikura hehe? Wazikura hehe se? Ubwo wabura pome ya 600
uramutse ushatse gusa neza ntabwo ari ibintu byadangije. Ntabwo wabura inanasi kuko inanasi ihenze igura wenda 1000 cyangwa se 500 bitewe n'isoko wahahiyemo, ariko ntabwo ari ibintu birenze rwose pe. Kurya imboga ukarya n'imbuto ni ibintu bishobora gufasha uruhu rwawe gusa neza, rugakomeza rusa rufite itoto, urumva, ukabona usa neza pe, kubera ko wariye imboga n'imbuto. Ikindi cya kabiri rero ni ukunywa amazi. Kunywa amazi ni byiza cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi, uretse no kuvuga ngo gusa neza. Kunywa amazi ni byiza cyane, abayanywa barabizi. Kunywa amazi ni ibintu byiza cyane kubera ko ku bijyanye n'uruhu byo bituma rwa ruhu rukomeza kuguma ruhehereye, cyangwa se kubera ko nyine banyweye amazi bituma uruhu rudakanyarara. Nyuma yo kurya imboga n'imbuto, kandi imbuto ukarya cyane inanasi na pome kuko nibyo bifasha cyane ku bijyanye n'uruhu, hanyuma ukanywa amazi menshi. Ubu ngubu noneho ikindi ushobora gukurikizaho cyangwa se ushobora gukora ni ukurya karoti. Karoti ukayirya mu buryo butandukanye. Ushobora kuyinywa cyangwa ukayirapa ukayikoramo salade, cyangwa se ukayihekenya. Ibyo byose biremewe. Kuyikoramo umutobe cyangwa kuyihekenya cyangwa kuyiryamo salade ni byiza cyane ku ruhu kubera ko biragufasha ku bijyanye no gukuraho utu dark spots tuba twagusigayeho iyo warwaye ibiheri, cyangwa se ushobora no kutarwara ibiheri byinshi, ariko hari uburyo ujya kubona ukabona nk'igiheri kiraje rwose kikubise hano ari gito cyangwa se ari na kinini, ukabona kikubiseho, noneho uyu munsi ukamenya ugifite nk'uyu munsi, ejo kikavaho. Iyo kivuyeho ukisigaho dark spot. Iyo dark spot rero iyo ukoresha karoti uyihekenya cyangwa se uyirya, cyangwa bambe uyinywa wayikozemo umutobe, cyangwa ukayiryamo salade, biragufasha cyane kubera ko bituma nyine utagira twa dark spot. Hanyuma rero ikindi kintu wakora nyuma yo kurya karoti, kuyihekenya ari mbisi cyangwa se kuyiryamo salade no kuyinywamo umutobe kugira ngo ukomeze kugira uruhu rwiza. Ikindi wakora ni gukoresha urutomati cyangwa se urunyanya. Urunyanya narwo warurya ukaruhekenya ari rubisi cyangwa se ukarwisiga, byose birashoboka. Icyo wakora rero ariko nanone kurwisiga nibyo byiza kurusha kururya. Ubigenza gute rero? Ubikora bite? Byo ndaza kubibereka uko bikora. Ufata urutomati rwawe ruhiyemo imbere, rufitemo amazi, hanyuma ukarukatamo kabiri, dore nguru, ariko ukanakinga sure ko urwo rutomati ruhiye. Hanyuma wamara kurukatamo kabiri, ukarufata ukagira gutya, ukagira gutya, murabona ko ndimo kumasa, ndikurumasisha nyine mu ruhu rwo mu maso, ukarusiga gutya. Ukagenda usiga ahantu hose, by'umwihariko nk'ahantu waba uzi ko ufite ikibazo, ukamakinga sure ko y'amazi yari arimo ashizemo, urumva. Hanyuma rero iyo umaze gukora ibi ngibi, umaze kumasa rwa rutomati mu maso hawe, icyo ukora ni iki? Uragenda ugategereza iminota hagati y'10 na 15. Uragenda ugategereza hagati y'iminota 10 na 15, hanyuma ukabona kujya kubikaraba, ukabona kujya gukaraba mu maso, kuko urategereza nyine bikabanza bikuma, rero ukumva ko byabaye nka mask, nyine bigenda bigukurura, ukumva ko koko byumye. Iyo yamaze kuma rero icyo ukora ni iki?
uragenda ukajya kubikaraba, ariko ugakaraba amazi adashyushye atanakonje y'akazuyazi, kuko niyo meza. Iyo wamaze gukora ibintu nk'ibi ngibi niyo agufasha kurushaho, kuko atuma nyine utwo twenge tw'uruhu tubasha kuba twazibuka cyangwa se twafunguka. Iyo nyine umaze gukora iyi masike y'urutomati, reka nyite masike kuko nayo ni masike. Iyo umaze kuyikora nyine ukagenda ugakaraba ayo mazi akonjemo ashyushyemo gake, ni akazuyazi, yego ni akazuyazi. Iyo umaze kuyakaraba nyine ntabwo uba utemerewe kwisiga, ntabwo wisiga, kandi nta nubwo ukarabamo isabune igihe ugiye gukaraba. Ukaraba amazi gusa and then ukabireka ukajya kuryama. Ni byiza rero kubikora mu ijoro cyangwa se mu masaha y'ijoro, cyangwa se n'igihe uri mu rugo ariko utari buhite usohoka, ku buryo ushobora guhura n'izuba. Yego, uba ugomba kubikora nijoro, cyangwa se mu gihe wiriwe mu rugo, wenda niba uri umukozi ufite off kuri uwo munsi, ukaba wari ufite off ukirirwa mu rugo, wamara kubikora uhita uryama, cyangwa se ukirirwa no mu nzu utari bujye guhura n'izuba, it's fine. Ariko mu gihe uzi ko ufite akazi uburyo ugenda ntabwo ubikora mu gihe ugiye kugenda. Biba byiza cyane iyo ubikoze nijoro, kuko nibyo byiza. Hanyuma rero ikintu cya gatanu ari nacyo cya nyuma nanone ukwiriye gukoresha ni ukurya umuneke. Ibintu byose murabyumva ko ibyo nababwiye, haba imboga ni ukurya, haba n'izi tomati umuntu ari yakwisiga, wakora nyine uri gukora mask, waruriye ni byiza, ariko kurusiga nibyo byiza. Umuneke nawo ni mwiza ku ruhu rwo mu maso rw'umuntu, kubera ko nawo utuma turiya tu dark spot tuvaho. Ariko ni ukuvuga ngo ntabwo ibintu byose ubikoresha. Icyo wakoresha ni ukuvuga ngo uramutse ukoresheje urutomati ntabwo uzakoresha umuneke, keretse n'uburya gusa, kuko ikindi uzawukoresha sindakivuga. Ni ukuvuga ngo ufata wa muneke, igishishwa cy'umuneke umaze kurya, nawe ugafata cya gishishwa cy'umuneke nacyo ugatangira kugikoresha nk'uko twatuma dukora gutya. Ugafata igishishwa cy'umuneke ukagenda ugira gutya, uri kumasa ahangaha mu maso gutya, nacyo nyine uragifata ukakimasisha, kuko urabizi ko iyo ukuyemo umuneke ubona ari umweru, hari ukuntu igishishwa kirimo umweru mo imbere. Ariko iyo wayikoresheje urimo kukimasisha, hari ubwo kijya guhinduka, niba nabyita umukara, sinzi ukuntu nabyita, ariko hari uburyo gihindukamo. Icyo gihe rero iyo cyahindutse cyane, ni ukuvuga ko ibyo washakagamo byose biba byamaze kuvamo. Nabyo rero urabireka bikamara iminota hagati y'10 na 15, wamara kumuka, byamara kumuka neza ukajya kubikaraba, ugakaraba mu maso. Nabwo ntabwo ukoresha isabune, kandi iyo umaze kwisiga bambe, iyo umaze gukaraba ntabwo ukwiriye kwisiga mu maso. Nanone ni kimwe n'urutomati. Ubwo murabyumva rero, ikintu mugomba gukoresha ni imboga n'imbuto, amazi menshi, iyi tomati kuzisiga, mwabibonye ukuntu naberetse uburyo ushobora kuzisiga. Ugakoresha kandi umuneke ari nawo dusorejeho, ndetse na karoti kuyirya cyangwa se kuyishyikira. Ni ukuri ni ibintu byoroshye cyane kuba wabibona. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu bya danje, kandi ni ibintu byoroshye kubikora. Hari uburyo bwinshi ushobora gukora kugira ngo wite ku ruhu rwawe, ari nabyo bimwe nzajya ngenda bibereka kuri abantu noneho bafite ibiheri. Ni ukuvuga ngo ibi byo naberekaga bikora wa muntu n'ubundi usanzwe ufite skin itari mbi cyane, itari mbi ariko atari na nziza. Mbese niba wisize ugisige byibuze, ubikore byibuze nka 3 mu cyumweru. Ubwo ndavuga ku byo uba wisize, bitari byo kurya. Niba ari karoti kuyirya byo ntabirenze, n'uwo mutobe ntabirenze, kandi no kurya urwo rutomati cyangwa se kurya umuneke na pome n'izo mboga ntabwo ari ibintu birenze. Ariko bijyanye no gukora skin care routine,
byo ntabwo bijya bidushobokera kenshi, nubwo dukunda gusa neza ariko umwanya wabyo ntitwawubona pe, ntabwo twawubona. Ariko mu gihe umwanya wabonetse ni ukuri ngenda umuhamya wabyo wo kubihamya ko ubikora kandi bikagenda neza. So gerageza, wa mugore urimo kutureba, wa mukobwa urimo kutureba, gerageza ubikore byibuze 3 mu cyumweru. Ngaho nguko rero ibi ngibi nibyo bintu bitanu ushobora kuba wakora kugira ngo uruhu rwawe rukomeze gusa neza, ukomeze kugira itoto. Nubikora mu gihe kitarenze ukwezi uzampamagara unshimire pe, umbwire uti warakoze kuba warandangiye ibi bintu kuko narabikoze birakunda cyane. Ubutaha rero nzabeka uburyo ushobora kuba wakoramo kugira ngo ukire ibiheri niba ubifite, cyangwa se uko byagenda kose uruhu rwawe rwapfuye rwongere rusanzamuke mo uruhare. Ngaho nguko rero reka twige kwita ku ruhu rwacu, bagore n'abakobwa, kubera ko murabizi neza ko nta mugore udakunda gusa neza, nta mukobwa udakunda gusa neza. Uko byagenda kose turabyifuza, ariko niba tubyifuza turanabiharanira, tugomba kubiharanira. Twibuke ko uruhu barurya batarusiga. Reka mbashimire cyane rero mwese mwari mudukurikiye, ni ukuri turabashimira cyane kubwo imbaraga zanyu, kubw'urukundo rwanyu muhora mutwereka umunsi ku wundi. Reka twizere ko rero muzakomeza kugenda mutuba hafi. Ibyo nicyo kiganiro twari tubafitiye uyu munsi cyo kumenya uburyo wakwita ku ruhu rwawe rwo mu maso rukaba rwiza. Kandi rwose mbibutse ko mukwiriye kwibuka kwisiga gutya, mukajya mwisiga n'aha ku matwi kubera ko birajyana, bayidawe n'aha ngaha gutya mu ijosi. Hari abantu usanga basa neza mu maso kuva hano kugera aha ngaha, wabona ukabona amatwi n'aha ntabwo birimo gusa. Oya, ugomba kwisiga gutya ukamenya ko n'aha uba ugomba kugerayo kugira ngo nyine ukomeze use neza ahantu hose. Ikindi kandi hari abantu bisiga amavuta nabi. Wajya gufata amavuta, tuvugiye ukajya gufata amavuta ukayashyira mu kiganza, hanyuma ukabana kugira gutya, ubundi ugahita wisiga. Icyo gihe uri kwisiga rero wasigaje mu ntoki, ubundi iyo ugeze gutya of course wamaze kuyasiga mu ntoki, mu kiganza, sorry, iba wamaze kuyasiga mu kiganza. Noneho ayo usiga mu maso ni yandi yasigayemo. Icyo uba ugomba gukora ni iki: fata amavuta yawe usukemo aha ngaha mu kiganza, ubundi ufate ugira gutya, wisige neza, apana kuyasiga mu kiganza. Ndabashimiye cyane rero, mwakoze cyane mwese. Ibiganiro byacu nakagaruka, tuzabe ku wundi munsi tukabwira n'ubundi uburyo mushobora kuba mwafata uruhu rwanyu neza, mukaguma musa neza, mukaguma mufite itoto, mukaguma mufite uruhu ruzira iminkanyari, mumeze nk'utubebe. Mugire ibihe byiza rero, turabakunda cyane. See you.